Yes, reka nongere ngusuze kandi ngwikaze. Nizere kukomeje kumirongo neza cyane kabisa mu bice bitanuka y'ibisi uhereremo. Ntakiza mbaza kugushimira wewe ko subscribe kuko urabikwiriye cyane. Imana igumugisha cyane hanyuma kandi nawe utarabikora na gusaba kugira ngo nawe ikore kugira ngo turi kuri umuryango dukomeze kuwagura cyane anga kuri baryinyunza Top Sports. So tuba tugomba kugaruka kubivuga cyane mu mikino rero. Hari gona z'amatransferi, gona z'imikino zinjemo. Imana imfashe mbono ubushobozi bwo kubasha kubimanaginga byose kugira ngo nibura mahereze ibintu byinshi byagije mu musika ko biratandukanye cyane. So hanyuma mukanya gato tukaganira ku mukino wa Manchester United gusa ku munsi w'ejo ni match ari ikomeye ni match y'ikipe ya Chelsea n'ikipe ya FC Bournemouth umukino wabereye ku kiraro hariya Stamford Bridge akaba ari ikipe ya Chelsea yagarutse nyuma yo kuva mu gikombe cy'isi batari baritwaye neza cyane imbere yacyo akaba ari bari bagarutse abanabanza amazi kugira ngo bari ikintu n'ikipe iza kuzakwitwara akaba ari ku munsi w'ejo baraje kuza gutsinda ikipe ya FC Bournemouth ifite gubyo cyose ku site cyo cya Kai Havertz cyanditse n'icya Mason Mount byaje kuza kuboneka mu gice cya mbere match kaza no kuza kurangira gutse gusa hari n'igice byaje bigaragara muri umukino nshaka ko tuganiraho gatoya tugafata imiti mica tukabigandara mbere yuko tuza kuza kugaruka rero n'izindi nkuru nyinshi zikomeje kuvugwa cyane icya mbere ni umukino w'umutoza mushya Gary O'Neil yari ari kuranda ngo kabisa ari kureba uko ganoze zihagaze akorera imbere y'umuherwe mushya cyase yes new co owner equipe FC Bournemouth akaba ari Michael B Jordan kabisa Michael B Jordan rero iryaye ijoro ryiza cyane ku kiraro rero yari yahageze ngira ngo abantu mwari ibyo match mwaramubonye umugabo w'umwirabura kabisa rero Michael B Jordan rero akaba ari mu acteur usanzwe w'umunyamerika rero akaba ari ufite n'equipe ya AFC Bournemouth abusanzwe ubona amazina yose yitwa Michael Bakali Jordan urumva akaba ari mu acteur w'umunyamerika w'umukinnyi w'amafilimi akaba mu director ndetse n'umproducer wayo akaba azwi mu mafilimi agiye atandukanye agiye kera menshi kabisa azwi nko muri filimi yitwa nk'iyitwa ngo Shooting Victim urumva arayizwimo n'izindi filimi nyinshi zitandukanye gusa hafite amafaranga of course niyo mpamvu rero yagize gutegura ikipe ya AFC Bournemouth ku mugoroba akaba yari ahari nta kibazo nitwa cyane gusa ikipe Chelsea ikaze yo kuza kumukanda babaza kabisa so ikipe Chelsea yarigarutse muri axe cyase yarigarutse mu bikorwa byasaga naho rero iribuze kuza kwitwa neza cyane nyuma y'igihe imbere ko bajya mu gikombe cy'isi bari baritwaye nabi cyane by'ukuri match zigira nk'ukuri nyizo zose bamaze batsindwa muri championnat akaba rero kwandigo y'ukurane kwa Grand Potter byasaga n'umwanya mwiza cyane kongera kwisuganya cyari kintu cyiza cyane kongera kubona umusore witwa Reece James yagarutse mu kibuga ngiye personal ndabya na byishimiye cyane kabisa kandi wabonye ko bya vibraga cyane gusa byaje kuza kurengera nabi kuko yaje kongera kuvunika nyuma y'igihe yaramaze adahari ko yaramaze ukwezi kose kurenga adahari mu kugaruka ayo arongera aravunika byari bisa n'ibibishye cyane mu gikuri mu kibuga cyakirimo Denis Zakari nawe warabanje mu kibuga ku mugoroba nyuma y'imvune z'abakinnyi batandukanye rero bari muri equipe ya Chelsea cyane Mediane aba bakinnyi nka Kovacic nago bari bakagarutse neza bakiri nka muvandimwe witwa Ngolo Kanté ibyengira ngo tujye tubigana kenshi gashoka nago singumwa bende ko twongeye tukabitsindaho cyane so gusa byaje kuza gukunda rero umusore twa Kai Havertz kwa sisi mugabo twa Raheem Sterling ariko nani ku mupira wa Liverpool vandimwe witwa Reece James wagize produce 10 cyane muri match kabisa rero aza kuza gutsite gucya mitwa Kai Havertz anyeri cyangwa se serivitse cyiza kabisa cya Rotterdam mu gihe aje no kuza gutanga assist kuri Mason Mount waje kuza gutsite gucya kabiri none ahakiri kare cyane bitumika ikipe cyose nibura yizera ko ishoko ya securinga amonota atatu rero gusa byaje kuza kugenda nabi cyane bwo umusore twa Reece James nyine yaza kuzaga kugira ikibazo cy'imvune ni mwivi na none iri viryo sinzi ko rizabuza no maybe ko rizabuza no muhungu kina kabisa icyo kimwe bakinyo kiri batoya nyine bano bakinyo usanga kiri batoya cyane kugana nibura gusa ni wacu mu Rwanda usanga baragirirwe cyane no gukina kurenza gukora like kumva mbese ikintu kibaryo herano gukina umupira kumva ko nimufite umupira uzaza gushyira umubiri ya gucenga ibyende bite niba ka Reece James agiye kumurika ivune ubushize niko byagenze yagumanye barayo ari proteja mujamaraza kubita ku ivi aricara so n'ubu ngubu rero ya ivi ryaje kongera gutonikara kandi by'ukuri yari yaje ubona ko ari muri team ya kabisa yakomeza gukora cyane gusa n'ibyaje kuza rero kumuhira biza kurangira imvune ye igarutse so gusa muri rusange ikipe Chelsea bagize performance nziza cyane byo kabisa nubwo James yaje kuza kugenda ariko bagize performance iri ku rwego rw'ejo cyane byari byiza cyane gusa dutegereje kuzareba kuko kimwe mu navuga ngo byafashe ikipe Chelsea gutangira neza of course none umusore twa Reece James yarari yabizemo uruhare rukomeye cyane nyuma rero y'ibyumwe bigera kuri 11 gutyo adahari yarafite ikibazo cy'imvune mu ivi ry'uburyo hariya ni ikibazo agize mu kwezi kwa 10 akaba rero twa dufite ikizere cyo kwibaza kongera kugaruka kamera neza cyane ko byaje kurangira byanze akaba rero ni mwe mu bakiri mu equipe Chelsea bameze nk'aba bari influencer bya Sarri ni mwe mu kimeza cyane bafite kugira ubu ngubu mu gikuri ku buryo uwamubara nuko ibintu bibazo by'imvune mu zone ariko mbere yuko avunika ubari kukubaza nimero mwiza mwe ku isi kuri kabiri ukavuga Reece James ni sinibaza ko hari ko harimo ikintu cyawe cy'ubufana kuko ni mu kimeza cyane bamaze kugaragaza urwego rwiza cyane so yavi mu kibuga babaye araka atarababaye kabisa kandi koko biranumvikana akaba rero
yarari kugonga n'umuntu witwa ni Jefferson Lehma w'ikipe ya FC Bournemouth akaba rero ari mu byase bibiri bibazo bintu byagenda neza cyane rero impact mu mukino twayibonye nako ntagari ikintu cyatwatsindaho cyane twayibonye nako nzakoza ku kintu cyane yongiye kubitsa abantu uko nyine ni ntasimburwa muri Chelsea adahari birapfa ahari birakoreka niko biteye kuko sinoza ko na match Chelsea yatakaje cyase yatsinzwe Yuris James aza kuza kuba hari ntago zose barazitakaje cyangwa se aziba zageze muri buri buryo so rugufasha kugarira agagufasha gusatira agagufasha gukira umukino ufite umupira kina neza udafite umupira kina neza ebana ni misi ikomeye cyane ku equipe ya Chelsea so umutoza Graham Potter rero agira gutera no yagirikene agikina bibazwaho avuga ko mu byukuri ngo bose ba bumyu cyangwa se bose nyine babayishoke no mu dressing room babayishoke kugena n'ibyabaye kuri umusore gusa ngo hagati ya masaha 24 na masaha 28 nibwo tuza kuza gutegereza tukareba ikiza kuza kuva kuri numvune yagize mu byukuri akaba rero hari ikintu by'ukuri kidashimishe cyane ati yababaye birumvikana mu bagabo ngiye kuvuga amagambo y'umutoza twa Graham Potter ati yababaye cyane birumvikana muri uwo mwanya kuko twe tuzeza ko bidakomeye cyane ku by'ukuri byaje kuza kurangira bigaragara ko hari ari recovery yihuse ati birashoboka cyane ko mbese yihutishwe cyane ati kumubona asotse bya affects ikipe cyane muri rusange na stade wayibonye ko yese icura maro yose kabisa kuko n'abafana bose bahise bumva nyine ko birababaje cyane kuko mu magambo yakomeje bavuga ngo Reece James ni class player and world class player aturebona yiri mu kibuga ubona ibyo yitwara ati ukareba uburyo akora abona kandi mukiri mwiza cyane kabisa ushaka kuba yakina mu buryo umwe cyangwa se ubundi atiribaza ko adahari rwose ikipe ibuze ikintu gikomeye cyane nibyo ibuze ikintu gikomeye cyane hanyuma idefense ekipe ya Chelsea nanone sinzi ba mwarakabonye ku munsi w'ejo n'informasiyo mugiye kubahereza Karidou Koulibaly na Thiago Silva ku munsi w'ejo bagize match nziza cyane bya kabisa bagize solid defense ariko hajemo akantu gato ya Thiago Silva ndima navuga ko wenda ari shifoma zitari zakagize wenda atari yakiriye shifoma nyinshi cyane niba navuga ko wenda ari ikibazo cy'ubukuru cyo kwanga gushitura cyane sinzi ba mwarabonye ko hagiye cyagize Thiago Silva atangiye kugenda acumbagira ariko byari bitewe n'uko yari ashituye byari bitewe n'uko yarakuriye umutsi w'ukugura ko bigaragara ko atarashyuha cyane tuza kugira impungenge nashaka gusohoka ariko amaraso aza kumenyera bigenda neza ariko still bikwereka ko abari bitaragiye neza ijana ku ijana gusa ejo bashyizemo ubwenge bwinshi witwa Karidou Koulibaly nibaza ko ari banabifashwemo n'uko n'ubusatizi w'ikipe ya FC Bournemouth ntabwo bwari buryanye cyane ntabwo bwaryanaga cyane by'ukuri so bagira performance nziza cyane ino defense ekipe ya Chelsea banabifashwemo of course n'aba fullback bari bafite kuko James wari iburyo wagize uruhare rukomeye cyane kugira ngo ino defense ekipe ya Chelsea igire umutuzo Marco Correa ari umusore wagize match nziza cyane ku munsi w'ejo nawe so byari ibintu byiza cyane by'ukuri akaba rero aruko byari bihagaze ku munsi w'ejo hagati y'ikipe ya Chelsea n'ikipe ya FC Bournemouth nahozemo na uburyo bose ikipe ya FC Bournemouth bitwaraga cyane ngira ngo amashoti aremeye cyane bagira ngo batere mwiza muri ikipe ya Chelsea ariko bigeza kurangira nta kintu kinini de special kivuyemo ikindi nabonye ku munsi w'ejo nagira ntababwiye ni umusore twaraye mu Sterling wagize match nziza cyane by'ukuri katwe ku bica ku ruhande umusore twaraye mu Sterling ku munsi w'ejo yagize match nziza cyane ni nawe nabaye man of the match ngira nibaza ko yese ntasinzi itego yatanze assist ariko yarabikuriye ko man of the match ugiye n'uko twa dusanzwe tumubona kina n'utwe twongeye kubona sharpness ye twongeye kubona umuvuduko we twongeye kubona nyine akini by'ingenzi cyangwa se bikwiriye mu by'ukuri pana twa 22 ari tumwe amazi meza akina muri Man City nitwo mu ntangiriro akiza muri Chelsea ndiko nitwo atangiye akina ariko wabonaga ko noneho ku munsi w'ejo yari yongiye kuba Raheem Sterling twabonaga kera kabisa undi musore nitwa Denis Zakari niye match ya mbere yatangiye mu equipe ya Chelsea bakira muri champion y'Abongereza akaba ari nawe yari umwe makiri bagize match za ku munsi w'ejo mu gihe kuri Mediane equipe ya Chelsea we nitwa Jorginho ndetse na Mazel Mount ariko ubonako byari bimeze neza cyane hari ikintu gishobora kuba cyashuka bananga equipe ya Chelsea uburyo bakinye ku munsi w'ejo ushobora kugira ngo niko bizaguma cyangwa se like niko biteye cyane ijana ku ijana ariko mutaze kuza kwirengagiza ikipe bakinaga nayo nshatse nakubwira ngo ikipe FC Bournemouth ni imwe amakipe agomba kumanuka mu cyiciro cya kabiri muri mwaka ntihatagire igihinduka batikosoye ngo bagire ikintu bakora mu by'ukuri nibaza ko byazarangira bamanutse ije mu kitegure byazanya bamanutse kuko performance bafite muri uyu mwaka w'imikino ntago bihambaye cyane hanyuma nyuma yo gutsinda itego biri ku busare mutoza twa Graham Potter akaba rero afite ijambo yatubwiye nanone cyane cyane ku kwihangana kw'abafana b'ikipe ya Chelsea cyane cyane kuri mukino w'ikipe FC Bournemouth wari wagarutse baje kuza gushyigikira n'ikipe ya Chelsea mu magambo yavuze ngo hanyuma kugira ngo iki kiganiro kibashe kukugeraho neza cyane byagizwe mu ruhare na Bismart Rwanda iduka ryiza cyane bari gufitiye imyambaro myiza cyane abashaka imyambaro yo gukorana siporo amajezi meza cyane agizwe kabisa mayo makipe akomeye yo ku mugani w'Uburayi yakomeye yose kabisa ushaka jezi original apana zazi n'usanga bapapira n'iki byose za fake z'amafuti ndakubwiza ukuri jya muri Bismart Rwanda
sibyo byo nyine gufite kwa ina makota ateye ubwoba y'amasiri mu meza cyane makota ava muri za Turukiya makota ava mu Butaliyani ye yandujyana mu bukwe yandujyana mu nama nono amashati agizweho amadebana kwa kira kitu mu gikuri ndakubwiza ukuri korana na Bismart Rwanda undi bigufashimo gweze byose wakifuza ibaza umuntu kugira makote umuntu gufata kaguhereza jezi wifuza izo zose kare ku mafaranga make ya cyane mbabwiza ukuri abanyarwanda abanyarwanda kazi mu mpuke kano kanya Bismart Rwanda mbahaye rinye yahantu wakuri mwito nziza nziza zigizwe zo kwambara ku makote amashati ya muslimu n'ukuri ku Imana umenye ko nicyo gisubizo cyo nyo gihari cyatuma umuntu abasha kwambara akaberwa yaba jezi nziza yaba na makote yo gukodesha yo kugura byose muri Bismart Rwanda bakora hehe bakuranga mu mugi kuri Saint munsi gato ya Centenary House usha kwinjira munsi ya Centenary House cyangwa kwinjira ku marembo arebana na ni posta andi bacuza amatelefone ubundi gahunda zikozaje neza cyane muri Bismart Rwanda fata telefone hamagare 0781463198092 cyangwa 0781721288 Bismart Rwanda bakwatse nibaza ko abafana bamaze kumva neza ibyo turi kugerageza gukora ati ushaka kubyumva iyo tutakinye neza atari ko ni ibintu by'ukuri natwe gacu tudakunda ndetse buri wese bitubabaza cyane tutakinye neza ati byo ndabyumva atari ko nzi neza ko abantu barahanga twese nago tumeze twitameze neza ntago buri saba mize neza atari ko nibaza ko hari kintu turi kugerageza kubaka cyane muri equipe kandi igihe kizajya bikagenda cyane ataramutse ugiye mu mezi 18 avuga ko equipe yari arimo mbere nyine ya Brighton atukana nko kuri website yabo mu mezi 18 abanza ati batangiye batuka Potter yavugaga nyine kuri muri Brighton ati mu mezi 18 yanjye ya mbere muri Brighton batangiye batuka Potter bavuga ko nta kintu kirimo atari ko ibi ni ibintu bi normal atemeza ko nafana equipe Chelsea igihe kizagera rero batangiye batekereza babone ko by'ukuri hari ibimenyetso byatangiye kugaragara by'ibyo dushaka kubahereza akomeza agiye tukubwa amahirwe abayobozi bacu nabo babiye bakimwe natwe ndetse bakaradushyigikira cyane ati bari kumwe nanjye turaganira umunsi ku wundi ndetse n'abafana batangiye kumva project turimo ndetse n'ibyo dushaka gukora ari impamvu bona bari kugenda badushyigikira atari ko ati ni ibintu bisanzwe umuntu agomba kwemera criticism cyangwa se critique zigomba kuza ku igihe performance zitageze neza cyangwa se umusaruro utabonetse akaba rero ari umugabo witwa Graham Potter nyuma y'imatch amagambo atubwiye kandi koko birumvikana akenshi hari abatoza uburyo bw'imikorere bazi ugasanga bagowe n'intangiriro ariko bagiye hagati bagafatisha akenshi aba batoza nyine namo nikundira apo nta mutoza uzagahita gufatiraho imikino ibanza akabanza akagutsinda akabisa akakoreka ko atyaye ariko byagira mu hagati bigahita bitangira kwanga akenshi nk'aba ngabo usanga ari na za dressing room zigenda z'abagore cyane umugabo twa Jokol akumunsi w'ejo rero yari ku kibuga nawe akaba rero n'umugabo twa Jokol yagize ikintu atubwiye cyane cyane ku musore twa Kai Havertz yamaze gutsinda itego yatubwiye ngo Kai Havertz akwiye ko rero umukinnyi ukwiri kubanzamo imbere ya Pierre Emerick Aubameyang bigendanye n'akazi bigaragara ko yaguhereza cyangwa se bigendanye na service yaguha gerai kuganira na Amazon Prime kuko Amazon Prime ni nk'uko nabwo mu kiganiro cya kare ni ifite rights n'uburenganzira bwo kuba yakoresha post match interviews mu magambo yatangiye bango Kai n'umukinnyi mwiza cyane ati turashaka tumukeneye mu kibuga kuri nziko tumurungu kuko atirije twese kare umukinnyi mwiza cyane haba mu gutsinda igitego ndetse no gutanga assist avuye mu gitego ategereje ko by'ukuri ngo ni ikibazo gikomeye kuri Potter ko yabasha gukira umutoza mugabo kwa Pierre Emerick Aubameyang kuri bench ati ugafatiye mu dugakinisha Havertz tinekeza ko nibwo buryo bwiza cyose kuri kuba yatakemeza mu kujya kano kanya ati nk'itego yatsinze ni cyiza cyane ndetse na assist yatanze yari nziza cyane hanyuma hari umugabo wazo mutoza mu champion abongeza bitwa Tony Pulis nawe akaba yagize ikintu atubwira mu byukuri kuri Pierre Emerick Aubameyang agaragaza uburyo ngatakiri wa mukinnyi wa mbere nyine wari yanaga cyane wa Arsenal mu magambo ye yavuze ngo nikeza ko iyo uri muri makipe ari muri top 4 muri Premier League ubukeneye gukora cyane ati ba muguze wa Aubameyang nk'umukava wo kuza gukavaringa ibitari bimeze neza cyane muri ikipe ya Chelsea ati rero yeye yarabanje kumukiri mwiza aho yahoze atari kondisire ko ashaka kuza gukira ikintu akora muri sezo gusa kujya kano kanya ntago ari wa wundi twari twaramonye imbere bien c'est avuga ko Pierre Emerick Aubameyang atari wa wundi twari dusanzwe tuzi n'undi mu gihugu cy'Ubwongereza akaba rero ari iri akisoza ageze za abantu ku munsi w'ejo nyuma y'ikipe ya Chelsea rero ikipe ya FC Bournemouth ikipe ya Chelsea je kuza rero kubona ari matadi agera kuri 3 turi tuntu twagiye tugaragaramo naho mu soko ya Chelsea twama kukorera je kuza kurangira hindi boot ihungwe tari yambaye barayikaragira cika na kantu kagakojo kagaragaye muri match akaba rero
Arimwe bakiri bari betwe neza cyane kandi bw'umuso so Chelsea ibyari sasa babigenze bityo kuri match yo ku munsi wejo reka nekwirwa njye mu kurondogwa no kuvuga byinshi cyane nibaza ko raporo yose ku munsi wejo ndayibahaye sinzi bakino n'abantagarutse wenda baza kunyobira komitwaza ukaza ukaza kutubwira nimba icyo tutagarutseho gusa vraiment kwandi rwanje umuso twa Raheem Sterling nakunze bikinire ku munsi wejo nakunze bikinire mu gabitwa ka Havertz nakunze solid defense mu gabitwa ka Duke Bretton na Thiago Silva icyo kwa nababujwe cyane imvune mu gabitwa Reece James yambabaje byatari Nenish mikono Reece James yagarutse ariko mu gikuri ntago byagenze neza rero kuko yaje kongera kugira ikibazo kivure kandi nanone mvune iyo mwivi so ngo kuko byagenze rero so mukanye gatoya nitegaruka sasa nani bakora komeje kuvuga noneho yaramutse yose muri rusange atari mu kino Manchester n'ikino ya Chelsea.